biba biri ku mwana imana ishimwe iyi imvura iguye ntabwo umwana yubwira mama wiwe ngo amubwira ngo nyabuneka ntwikira mama wiwe itafungura umutaka agatwikira umwana ndashimira imana ku mutima w'imana uri ku bantu bayo imana iduhana umugisha mu izina rya Yesu imana ishimwe ngo birangize umugore umwe abwira umugenzi we aramubwira ati mugenzi wanje dore uko gahunda zimeze aramubwira ngo nta yandi mahitamo dufite aramubwira ngo dore amahurunguru y'inuma yarashize aramubwira ngo ibihanga by'indogobe ntabwo bigihari aramubwira ngo none dore twarabyaye fata umwana wawe w'umuhungu umuzane tumurye none ejo tuzateka wanje mane turize ukuri aramubwira ngo genda ubwire umwami ngo ejo nk'ikigiye ku irembo ry'i Samaria ibintu bizaba byagenze neza hanyuma umwami yegamiraga aravuga ati nubwo amarembo y'ijuru yakinguka ibyo ntabwo byashoboka hanyuma Elisa aramubwira ati reka nkubwize ukuri aramubwira ngo byakabaye byiza upinga umwuka w'inkono y'iwanyu atari ko kukupinza umwuka w'Imana yanjye uzabirebesha amaso ariko ntabyo uzarya tayari abaramuhanuriye tohora nahubye ati ndubitegereze kandi ugume mu masezerano amasezerano ntahinduka iby'Imana yavuze birasohora nahubye ati ndubitegereze kandi ugume mu masezerano ngiye kubasuza kandi tongiye kubashimira mwebwe mwese inshuti zacu zaba zitajya zituhemukira iminsi yose muhorana natwe mu biganiro tujya dukora by'iyobokamana ndetse no ku bindi tujya duhitisha kuri Kanani TV uyu munsi turashimira Imana yagize neza yaduha Yesu Kristo ku musaraba kugira ngo twese abanyabyaha tubashe kongera kuronka agakiza mwakibaza ngo ese nikina umuntu wese yakora kugira ngo anezeze Imana nta kindi gusa no kwizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe no guhamya izina rye mu banyamahanga kandi ukamenya neza cyane ko nyuma ya byose Imana itanga agaciro. Rero ndagushimiye cyane kuko dukurikira nkwibutsa gukora subscribe, share na comment ugakora like kugira ngo ibintu byose bibashe kugenda neza mu murimo w'Imana ndetse no kuri urubuga. Nkukangurira rero kujya udukurikira buri gihe buri munsi kuko turashaka kukugezaho iby'Imana iduhaye. Uyu rero mwamubonye ni umukozi w'Imana duheruka mu minsi yatambutse araza kubibwira ahita anakomeza ijambo ry'Imana. Nta wundi rero ni Carlos uri kuri kamera. Yesu abaho umugisha mu izina rya Yesu Kristo Imana imuha umugisha. Yesu ashimwe dushimiye Imana yacu yabanye natwe mu gihe cyose gitambutse twagiye tuyibona uko bwije n'uko bukeye twayibonye ku manywa na ninjoro tuyibona mu mvura no mu zuba nta na rimwe yigeze dutererana yewe nitwa Gatera Patrick hanyuma nturuka mu majyepfo mu karere ka Huye nabarizwaga mu murenge wa Tumba ariko Imana yangiriye neza impa gakondo mu murenge wa Mukura mu kagari ka Bukomeye mu mudugudu wa Taba ndashimira Imana rero ubwo duherukana wenda ku bantu baba barigeze banyumva narakodeshaga nyuma yose angirira neza none umunange yampaye ahantu hitwa hanjye Imana nihimbazwe cyane mfite umudamu rero n'abana batanu hanyuma kirenze kuri ibyo ngibyo ndi umukristo kandi ndi n'umunyarwanda ufite irangamuntu na mituweli n'agapfukamunwa Imana ibaha umugisha. Nifuje ko tuganira ku ijambo ry'Imana wenda ku bantu bigeze banyumva muribuka ko nigeze mbaho ubuhamya bw'ibintu naciyemo ariko uyu munsi ndumva ashaka ko tuganira ku ijambo ry'Imana. Dawidi niwe avuze aravuga ngo nabiki ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Muri bimwe bigaragaza umuntu udafite ijambo iyo bamuvuze nabaragwa Imana itugirire neza. Muri bimwe bigaragaza umuntu udafite ijambo iyo abuze ibyo yiringiraga ava ku mana ariko birakwiye ngo
umuntu wese akomereye mu byo yizeye Imana iduhane umugisha mu izina rya Yesu. Hanyuma mbere yuko tuganira ku ijambo ry'Imana, reka mbanze senge hanyuma kugira ngo Imana irusheho kumfasha kugira ngo tuganire kuri iri ijambo ry'Imana ko umwuka wera ari bubimbashishe. Kimwe cyuko ibi ngibi ntabyo mama yanyigishije, ntabyo data yanyigishije, ni umwuka wihoraho. Imana ihimbazwe. Reka dusenge. Mana turagushimiye, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Uri Imana none nejo nejo bundi, ntubera kwa mbere kwa kabiri ngo wirabure, uhereye mu itangiriro ukageza mu byahishuwe. Nta muntu mwagenanye ngo umute ku nzira, nta wakwambaje ngo yambare ibara, nta muntu wagusenze ngo asebe. Nubwo itangira ryacu ryari ritoya, ariko tuzagenda twunguka. Imana ishimwe. Iyo ni umwanya mwiza tugiye kuganira n'abankurikiye cyangwa se abanteze amatwi ijambo ryawe, kuko niryo ryatubatuye. Imana ishimwe. Iri jambo ryawe ritandukanye n'andi magambo abantu bavuze, ariko turagushimiye kuko ijambo ryawe hanyuma n'umuhigi uhiga kandi akavumbura. Ijambo ryawe n'umutsima utera imbaraga. Ijambo ryawe n'inkota ityaye amugi yombi, kandi ntabwo rizagenda ridakoze icyo waritumye. Turagushimiye rero. Ngiye nitwa Gatera, hanyuma nta cyo nashobora, ntacyo nakwibashisha, sabye umwuka w'Imana kugira ngo bane nanjye, kugira ngo banteze amatwi hanyuma bumve kandi bamenyekire ijambo ryawe rishaka kuvuga. Urakoze cyane, shyigikira, nkomereza amaboko, mpaze uburame, nyereka ikimenyetso cy'ibyiza, ibendera rya rizamuke. Urakoze cyane mwami, kumvise gusenga, izina rya rihabwa icyubahiro none n'iteka ryose, mu izina rya Yesu natubyambarije. Urakoze Yesu, amen. Hanyuma murakoze. Imana iduhane umugisha mu izina rya Yesu. Nagira ngo dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya kabiri cy'Abami, igice cyaho ni icya gatandatu, umurongo wa 24, niho tugiye guhera dusoma. Imana ishimwe. Hari ijambo ndasubiramo, ni igitabo cya kabiri cy'Abami, igice cyaho ni igice cya gatandatu, umurongo waho turahera ku murongo wa 24. Twumve uko ijambo ry'Imana ritubwira, hanyuma dusome. 24 haravuga ngo, hanyuma y'ibyo Bene Hadadi umwami w'i Siriya ateranye ingabo ze zose arazamuka atera i Samariya arahagota. Maze i Samariya hatera inzara mbi cyane, barahagota ndetse kugeza aho baguriye igihanga cy'indogobe ibice by'ifeza 80 n'igice cy'agakondwe kamwe k'amahurunguru y'inuma ibice by'ifeza 5. 26 araba ngo, bukeye umwami w'Abisirayeli anyuze hejuru y'inkike z'amabuye, umugore aramutakambira ati, ndengera nyagasani mwami. 27 aravuga ngo, aramusubiza ati, Uwiteka natakurengera, ibyo kukurengera ndabikura he? Ndabikura ku mbuga cyangwa mu rwengero? Umwami aramubaza ati, ubaye ute? Imana ishimwe. Imana ihimbazwe. Aleluya. Aramus doni ego estance minimando we egere. Aramusubiza ati, uyu mugore yarambwiye ati, zana umwana wawe w'umuhungu tumurye none, ejo tuzaryo wanjye. Nuko duteka umwana wanjye turamurya. Bukeye bwaho ndamubwira nti, zana umwana wawe tumurye none, yamuhishe. Intego y'ijambo iravuga ngo, utaramurya muhishe. Nimwakire neza ijambo ry'Imana. Imana ihimbazwe. Intego y'ijambo iravuze ngo, utaramurya namuhishe. Imana ihimbazwe. Yesu atugirire neza. Dushimiye Imana nitaduhaye, ntiduha rubanda, nikinze imiryango yose n'amadirishya, isigaga kostari izacishaho umugozi wa serumo, ukabwirirwa ntuburare, ukagira umwenda umwe, ikaguha inshuti zagutiza. Umunyarwanda yaciye umugani aravuga ngo, uko byagenda kose niko washyizeho komantari yavuze, aravuga ngo niba umuntu ahinga imyaka ye akayihungira kugira ngo imungu itazayirya, aravuga ngo natwe Yesu yaraduhungiye. Imana ishimwe. Mu yandi magambo, yaduhungije amaraso ye, kuko yarazi neza ko hari imungu yitwa Shitani izamunga ubugingo bw'abantu benshi. Arangije ategura kiriya gikorwa, hanyuma ajya ku musaraba, amena amaraso, yihanganira imibabaro, yihanganira amakuba, yihanganira intambara, yihanganira ibyo yanyuzemo byose kugira ngo aronke ubugingo bwanjye n'ubwawe.
nawe imana ihimbazwe cyane kandi yesu abe mu ruhande rwacu turashimira imana rero yabanye natwe 2020 covid igitangira twari tuzi ko tutazageza amagingo ya ngaya ariko hashimwe imana yahagiye hatubera bene data mu nyarwanda waciye umugana avuga ngo ushize impumu yibagirwa icyamwirukankanaga turashimira imana yagiye ibana natwe nubwo igikomeje kubaho ariko dushimiye imana ikomeje kubana natwe kumanywa na ninjoro ikomeze kuturinda hanyuma iyi imana ivuze ngo nzakurinda byanze bikunze irakurinda imana ihimbazwe cyane kandi yesu abe mu ruhande rwacu nyuma rero dushimiye imana yacu ibana natwe kumanywa na ninjoro ikaturinda mu makuba no mu byago ntiduterane intambara zahagurutse ushobora kwiringira abantu bakaguhemukira ariko turashimira yesu we ko iyo tumwiringiye no mu makuba ntaduterana no mu nzara ntatubakure ahubwo iteka ryose aho ari bugufi ya bwacu kugira ngo dukize akagana amakuba imana ihimbazwe cyane kandi yesu atugirire neza rero yesu aduhana umugisha imana yacu twiringira kora iracyafite imbaraga iracyatabara witekera komanywa na ninjoro iracyarwana urugamba ikanesha imana ihimbazwe ni imana yumva ni imana ikora ni imana dufitiye icyizere hari igihe shitana zakaguhabura akakubwira turapfuye akakubwira ati sakwe sakwe utisoma akakubwira ngo ko ndeba uyu mwaka umaze urabona utaho uzawumara ukavuga tuzi ko ari byo koko ariko yigutera ubwoba iyabanye nawe mu mwaka ushize no mutaha nizabana nawe imana iduhana umugisha mu izina rya yesu hanyuma imana ishimwe shimiye imana yacu bwite ituye mu gihugu cyo mu ijuru ibereye amashimwe no gupfukamirwa irwana urugambikanesha itaba rigatabarukana insinzi yumva gusenga ko batagira shinge na rugero hanyuma kandi dasuzuguye gusenga kwabo imana yacu twagiye tuyibona uko bwije n'uko bukeye twayibonye dushonje imana ihimbazwe imana yacu iracyagabura imana yacu iracyatanga agaciro imana yacu iracyarwana urugambikanesha imana ishimwe kandi yesu atugirire neza imana yacu ntiruha aleluya ntabwo yitwaza akabando ntiyanurwa imvura ikubye imana uhereye mu itangiro ukageza mu mwiherezo hanyuma yagendanye n'abantu bayo ntiyabatakunzira imana ihimbazwe cyane kandi yesu abe mu ruhande rwacu twagendanye n'abantu baradusiga imana ituganze ariko turashimira imana ko iyo tugendanye nayo mu ntambara ntiduhana mu makuba ntitureka imana ikomeze kubahwa mu izina rya yesu imana yacu nibe mu ruhande rwacu yesu aduhana umugisa dusomye ijambo ry'imana dusanze mu gitabo cya kabiri cy'abami gice cyaho ni cya gatandatu duhere ku murongo wa 24 haravuze ngo bene hadada ateranye ingabo arazamuka teri samaria arahagota imana ituganze uyu mwami yari umugome mu buryo bwose bubaho nk'uko satani nawe ari umugome ntiyifuza ko twashyira inkono kuziko ntiyifuza ko twashyira ingobyi mugongo ntiyifuza yuko nubwo twabona akazi twakarambaho ntiyifuza yuko nubwo twacuruza twabona inyungu iteka ryose ahora dusabiriza avuga ngo niki nakora kugira ngo mbacogoze hanyuma bene hadadi arangije ahita afata umwanzuro ngo arazamuka teri samaria arangije arahagota arangije arategeka aravuga ngo aba bantu nimubicisha ikindi kintu nimubicisha inkota nimubicisha ikindi kintu cyose kica mubagotere mu murwa kugeza ubwo inzara izabica hanyuma bagapfa bazize inzara imana yacu nitugirire neza hanyuma ngo birangize afata umwanzuro uteye utyo ariko turashimira imana yacu bwite yo kabyari gaheka hanyuma imigambi y'abana babantu ntabwo ari yo y'imana bari bazi ko tuzakorwa n'isoni ariko hashimwe imana itakwemera yuko umwanzi avugiriza impundu kunesha imana iduhana umugisha mu izina rya yesu bene data mu nteza amatwi nagira ngo dutekereze neza iyi imana yacu iriho kandi irahari hari igihe abantu usanga bayifata ukuntu kugiye gutandukanye abantu bakayifata nk'iri kure bakayifata nk'imana wenda irobanura ku butoni ariko imana yacu ntirobanura kubutana ahubwo iratonesha kuko mu gihe cyashyizweho nta kinanira imana ituganze cyane kandi yesu abe mu ruhande rwacu kuko mu ntambara zanjye nahuye nazo rimwe na rimwe najyaga nibaza ngo ariko mana ni iki nakoze cyatuma mbabazwa we na kakageni mana itugire neza kuko muribuka wenda ku bantu bigeze banyumva ariko n'abataranyumva nagira ngo mu ntega amatwi munyumve jyewe nakoze ubukwe mbukora nambaye imyenda natiye imana irabyemera ariko nkomeza kubana n'imana ariko ngo niba uyu mwana agaciro dufite ari uko dugifite uyu mwana biriya nivuga ngo ufite uyu mwana niwe ufite ubugingo ndavuga ngo ntabwo kubura imyenda yo gukora ubukwe ari byo byankuraho uyu mwana mana itugire neza kandi mbibutse
ko nibyo itaraduha Imana irabidutwaje. Imana ishimwe cyane kandi Yesu atugire neza. Haleluya. Imana yubahwe mu izina rya Yesu. Ngo birangize hanyuma mbukona nambaye imyenda natiye bahita bamuroga tukira abageni tuba muri ubwo buzima. Ariko ndashimira Imana yo kabyari gaheka ibiyeje aho ibayigeje gikora tubaye tuyishimiye. Hanyuma munakoze ubukwe 2017 mu kwezi kwa 11 Imana yandengeje ubundi muri 2020 COVID itangiye hanyuma bavuze ngo tujye muri guma mu rugo nibwo Imana yandengeye hanyuma birangije inkore gitangaza inkiriza umugore Imana ishimwe iti inkore gitangaza muri umwaka 2021 nibwo nabonye inzu yanjye mu kwezi kwa gatandatu ku itariki ya mbere y'uyu mwaka nibwo nabonye inzu yanjye hanyuma mu karere ka Huye mu murenge wa Mukura mu kagari ka Bukomeye mu mudugudu wataba hashimwe Imana yo kabyari gaheka itaduha ntiduhe rubanda ibana natwe mu kono mu byago ntidutererane Imana ihimbazwe cyane hanyuma ngo birangize ngo arahagota amaze kwagota aravuga ngo byanze bikunze mushakisha uburyo bwose ntimugire ikintu cyose mubicisha mubagotere mu murwa inzara izabiciremo nimara kubiciramo hanyuma bazapfe bazize inzara Imana itugirire neza hanyuma ngo barahagota biratugira ngo bashyiramo ibihanga by'indogobe bishira urugamba rutarangiye barya mahurunguru y'inuma nayo ashira urugamba rutarangiye hanyuma ngo birangize ngo kugeza ubwo umugore umwe yabwiye mugenzi we arambwiye ati mugenzi wanjye arabwo ati nta yandi mahitamo dufite mani tugirire neza mani turinde inzara mani tuganze Imana ibe mu ruhande rwacu muri bimwe bigaragaza inzara Imana turengere cyane nuko abantu bananirwa guhagara mu byanditswe byera ugasanga umuntu arakubwira ati sakwe sakwe na ugasanga satana akubwiye ngo sakwe sakwe utisoma akakubwira ngo abo mungana koko babyaye kabiri we ntanura kubaza izina urabona amaherezo ya waraya ugahita uvuga utuzi ko ari byo koko agahita gukoresha ikintu kitwa ubwihebe bikarangira utangiye kugenda udohoka ariko nagiye ubwiza ukuri mwene data nshuti yanjye hanyuma komera mu byo wizeye uyu mwana umugundire ni uzaguhesha agaciro Imana ishimwe uyu mwana ni mu Kinyarwanda gisanzwe iyo umuntu afite umwana arerera umwana nyiri umwana muhindezo mu gihe uzaba ugifite uyu mwana Imana izaza nayo izanye indezo kuko nayo wayirereye ihangane rero ukomeze ugundire uyu mwana hanyuma nibyo itaraguhira bigutwaje Imana ihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu nagiye mbona iyo umubyeyi ahetse umwana kuko umutima w'umubyeyi uba ari ku mwana ntabwo iyo bafashe urugendo ntabwo umwana ari ubwira mama we ati mama ntwaza umutaka izuba neza kuva cyangwa imvura ije kugwa uze kuntwikira kuko ibitekerezo by'umubyeyi n'umutima w'umubyeyi biba biri ku mwana Imana ishimwe iyi imvura iguye ntabwo umwana ari ubwira mama wiwe ngo amubwira ngo nyabuneka ntwikira mama we ahita afungura umutaka agatwikira umwana ndashimira Imana ku mutima w'Imana uri ku bantu bayo Imana iduhana umugisha mu izina rya Yesu Imana ishimwe ngo birangize umugore umwe abwira umugenzi we aramubwira ati mugenzi wanjye dore uko gahunda zimeze aramubwira ngo nta yandi mahitamo dufite aravuga ngo dore amahurunguru y'inuma yarashize aramubwira ngo ibihanga by'indogobe ntabwo bigihari aramubwira ngo none dore twarabyaye fata umwana wawe w'umuhungu umuzane tumurye none ejo tuzateka wanjye Imana turinde inzara mu izina rya Yesu igera aho abantu barya abana Yesu abe mu ruhande rwacu Yesu atuganze cyane kandi Imana yacu girire neza Imana ihimbazwe hanyuma nareka ndirimba iki gitero cy'indirimbo ya korari yaririmbye ivuga ngo bakundwa bene data nimuhumure umwami twizeye n'umunyamaboko niwe tangirira akaba niherezo mu byaremwe na kintu kitaremwe nawe turi bikoma ngoma bakundwa bene data nimuhumure umwami twizeye n'umunyamaboko niwe tangirira akaba niherezo mu byaremwe na kintu kitaremwe nawe turi ibikoma ngoma cya gitaremo se yigeza kubita kikava amazi abisirayeli bose bakanywaho burya ni Kristo burya ni Kristo yanyingiye igicu yabajyaga imbere ni
jori kaba jimbera rumuriro ni Kristo burya ni Kristo natwe duhanganye na satani mu izina rya Yesu turanesha bakundwa bene data ni mukomere umwami twizeye ni umunyamaboko niwe tangiro kandi niwe herezo mu byaremwe byose nta kintu kitaremwe nawe turi ibikomangoma Imana iduhane umugisha mu izina rya Yesu Yesu atugirire neza ngo birangize hanyuma ngo bateka umwana baramurya nagira ngo mbibutse mukurure murebe neza uyu mudamu afashe ukuguru kumwe undi afashe ukundi barimo barya uyu mwana barimo bamubaga kugira ngo bamurye biteye agahinda birababaje Imana itugire neza biteye agahinda kubona abantu biringiye Imana hanyuma uyu mwana bamurishwa nuko babavuze nabi bakamurishwa nuko akazi kabuze bakamurishwa no kubushomeri bwabaye burebure bakamurishwa nuko inziri ikomeje kuramba ariko birakwiye ngo niba twaramenye neza yuko uyu mwana ari we gaciro kacu ari we buzima bwacu bw'ejo hazaza kuko uyu mwana ni duhintunga mubiri akaduha n'intunga bugingo Imana itugire neza cyane kandi Yesu abe mu ruhande rwacu Yesu atugire neza ngo birangize hanyuma baramuteka baramurya Imana ituganze bene data ni mwihanga hanyuma vuba gatoya turimo turenda gutaha isirimira ducira amarenga tukanga tukababana inzira babaza ibirenge makuba ni menshi nibyo intwari iratwataka inyinyiriwe ariko ni mwihangane kuko byanze bikunze kwiherezo ry'urugendo tuzambikwa makamba Imana ishimwe cyane kandi Yesu abe mu ruhande rwacu mbibutse ko ibihembo tuzahembwa tuzahemberwa ibyo twanesheje ntabwo tuzahemberwa ibyo twaneshejwe kandi nitugera mu ijuru nta rubanza ruzabayo uzajya usanga ibyakunaniye ni hari abandi babishoboye Imana ituganze ndagusaba kwihangana ukagundira uyu mwana iyo tuvuze uyu mwana hanyuma ujye wumva umwuka wera Imana ishimwe cyane kandi Yesu atugire neza aha niho Yobu yavuze aravuga ngo byanze bikunze izi nzira nyuramo nimara kongerageza nzavamo meze nk'izahabu aravuga ngo nubwo bimeze gutya ariko uyu mwana ntabwo nzamwiyambura ntabwo nzamwijishura nyarwanda bakimugane bavuga ngo yamagara tewe hejuru umwe asamaye undi agasamaye ariko turashimira Yesu samaye agasamana yacu Imana iduhane umugisha mu izina rya Yesu twese tuvuge ngo amen Imana ihimbazwe ngo birangize baramuteka baramurya bamaze kumurya we barebaririye umwana bukeye bwaho araza nabwiye ati mugenzi wanjye aramubwira ati ndakumva neza aramubwira ati nanjye kuri ya gahunda twaraye tugiranye undi aramubwira ngo gahunda iteye ite aramubwira ati ngo mbese none uribagiwe n'umwanya aramubwira ati ntabwo ndimo nibuka ariko yarabizi Imana tuganze cyane aramubwira ngo ntiwibuka yuko twaraye tugiranye amasezerano avuga umbwira ngo nzana umwana wanjye tumurye hanyuma ngo ejo ngo nawe uzazana uwawe tumurye mudamu arambwira ati none se mada hari inyandiko dufitanye ayi mana Imana ituganze ngo birangize umudamu bareba ririye umwana ngo akimara kubyumva agahinda karamwica Imana igukiza agahinda Imana igukiza umubabaro sinzi bikubabaje sinzi biguteye agahinda ariko rebone ya sirema ngo reso tririva mando egene turashimira Yesu umara agahinda ugeranywa n'uyu mwami wateza amatwi uyu mudamu ngo umwami arangije ngo umudamu aramubwira ati noneho ngo Bibiliya tubwiye ngo umwami yagendaga hejuru inkike z'umurwa areba urwo abantu be bapfuye mudamu arambwira ati mwami ndengera mwami agira ngo amwatse ibyo kurya cyangwa ibyo kunywa aramubwira ngo mada aramubwira ngo uwiteka atakurengeye hanyuma jyewe nakurengeza iki aramubwira ngo nakurengeza ibivuye mu mbuga cyangwa se nakurengeza ibivuye mu rwengero aramubaza ngo mbese ubaye ute Imana tuganze ndakwingingira Imana nawe gutegera amatwi hanyuma uyibaze hanyuma mbese nayo gusubize nkuko uyu damu hanyuma yabwiye umwami amutega amatwi aramubwira ngo mbese ubaye ute aramubwira ngo dore uko gahunda zimeze Imana itugirire neza aramubwira ngo uyu mudamu yarambwiye ngo nzana umwana wanjye tumurye none twaraye tumurariye none narinje kuri gahunda ko twari tuvuganye yuko niturarira uwanjye umunsi nawe turyuwe aravuga ngo naje kumubwira ngo azane uwe tumurye none yamuhishe Imana ituganze umwami ngo abyumve aravuga ngo niba bigeze aho abantu bageze aho abarya abana aravuga ngo niba Elisa akiri muri iki gihugu nk'umuntu uvugana n'Imana bikabigeze aho abantu barya abandi aravuga ngo mumunshakire hanyuma mbanze mukate igihanga abantu bose bazapfe Elisa atakiriho Imana ituganze ngo birangize mutumaho niko biritubwira hanyuma ngo birangize
hanyuma ngo Imana isanga Elisa iramubwira ngo bagutumyeho ngo baguce igihanga, iramubwira ngo cyakora nshingiye ku mateka dufitanye ntabwo nagutakaza cyenyege. Imana nishimwe cyane kandi Yesu atugire neza. Nagira ngo nkubaze, amateka ufitanye n'Imana nayahe? Imana tugire neza. Ese ko wirindaga uburakirinda? Ese ko waneshaga? Ese uracyanesha? Ese ko wasuraga abarwayi? Ese uracyabikora? Ese ko wakoraga amasengesho yo kwiriza ubusa? Uracyayakora? Bivuga iki? Irimo ngo bene abo badayimoni nta kindi kirukana uretse gusenga no kwiyiriza ubusa. Imana ituganze, Imana ituganze, Imana ituganze. Ese ko witangaga? Niyo umunsi uracyitanga. Enima langori ya sansodi ni mangowe fo ema ande hedrame. Ese ko wirindaga? Niyo umunsi uracyirinda cyangwa byarakunaniye? Inzira ibanze ibaye ndende, ubutayu burabanze buranze bubaye burebure, none ugambure mu makuba. Ariko nari nkubwiye ngo mwene data nshuti yanjye, ihangane, ihanganire igicuku, utegereze igitondo inkoko yabika itabika amaherezo buzacya, kuko agaciro ufite no kukigundira uyu mwana. Mu gihe iteka ryose uzumva ko uyu mwana wa mwijisho iyo wamufashije hasi, uzamenye ko umwanzi wagiye kuvugiriza impundu kunesha. Ariko mu gihe uzaba ugifite uyu mwana ukimugundiriye, uzabwira Satani ngo iminsi yawe hanyuma ndayibarira ku ntoke, kuko iyampamagaye niyo kwizerwa no kubikora izabikora. Imana ishimwe cyane kandi Yesu atuganze cyane. Nari nkubaje ngo amateka ufitanye n'Imana muri iki gihe nayahe? Ese niba ufitanye amateka n'Imana yo kugomera Imana? Ese niba ufitanye amateka n'Imana yo guca mu masezerano? Ese niba ufitanye amateka n'Imana y'inzangano yo kutababarira? Ndakwinginze nshuti yanjye mwene data, unkurikiye wumve ijambo ry'Imana. Biratuye ngo utababarira ntabwo azababarirwa. Imana ituganze cyane kandi Yesu abe mu ruhande rwacu. Yesu natugirire neza. Ngo birangize hanyuma ngo aragenda, uwo mwami yaratumye. Hanyuma ngo akimara kugenda, hanyuma ngo Elisa aramubwira ijambo ryo kwizera, aramubwira ngo umva nkubwize ukuri, aramubwira ngo genda ubwire umwami ngo ejo nk'iki giye ku irembo ry'i Samaria ibintu bizaba byagenze neza. Hanyuma umwami yegamiraga aravuga ati nubwo amarembo y'ijuru yakinguka ibyo ntabwo byashoboka. Hanyuma Elisa aramubwira ati reka nkubwize ukuri, aramubwira ngo byakabaye byiza upinga umwuka w'inkono y'iwanyu, atariko kuko upinze umwuka w'Imana yanjye uzabirebesha amaso ariko ntabyo uzarya. Tayari abaramuhanuriye. Hanyuma agira ngo n'ibintu by'imikino. Imana itugirire neza. Bibiliya tubwira ngo hari ababembe bari mu Bisirayeli, ariko ababembe ntabwo binzi bemeraga kwinjira mu murwa, ngo bari inyuma y'umurwa, kuko ababembe batemererwaga kwinjira mu Bisirayeli. Hanyuma ngo birangize n'inzoro mu kabwibwi, niko biritubwira barabwo ngo n'ubundi kuko inzara idutsinze inyuma y'umurwa, nitujya mu murwa inzara irahadutsinda. Bafata umwanzuro bavuga ngo reka tujye gukeza ingabo z'Abasiriya, niba ari ukutwica batwice, hanyuma niba ari no kudukiza badukize. Barahaguruka. Imana itugire neza cyane kandi Yesu abe mu ruhande rwacu. Ngo bahaguruke baragenda. Bakimara kugenda, Imana ihagurukana na nimo one edrome langostifo eja nima kodre. Ndagushimiye Kristo himbazwe. Ngo Imana ihagurukana nabo, ngo ihagurukane nabo, igendana nabo, ngo yumvise ingabo z'Abasiriya, ngo imiriri y'amagare hanyuma n'amafarashi. Baravuga ngo byanze bikunze umwami wa Isirayeli aguriye abami wa Egiputa, baraduteye, muhaguruke, umuntu wese akizwe na guruye. Biratubwira ngo baragenda bageze mu rugero rw'Abasiriya, ngo basanga nta n'inyoni iri kuhacaruka. Hanyuma ngo bakimara kuhagera, hanyuma baragiye, barangije ngo basanga n'amafarashi yaba haziritse yonyine. Hanyuma ngo binjire mu rugerero, basanga nta muntu uhari. Ngo bakimara kuhagera, baragenda bafata ibyo kurya, barangije bakimara gufata ibyo kurya, hanyuma birangije ngo bafata izahabu n'ifeza babihisha mu mahema. Hanyuma birangije, hanyuma ngo igihe kiza kugera, umwe aza kugira igitekerezo, aravuga ngo ibi bintu niburamuka bukeye tutagiye gutangaza inkuru nziza, turagibwaho n'urubanza. Hanyuma birangije ngo baragenda batangaza amakuru yuko ngo bikuru utekereze urebe aba babembe kuba aribo bagiye gutangaza inkuru nziza. Ndashima Imana kwitara abana bakubutoni. Iyiza kubira abana bakubutoni, bamwe ntabwo bari kuzegera Imana, ariko hashimwe Imana itareba ku mashuri, itareba amafaranga, itareba imyaka, itareba isura, itareba diplome. Turashimira Imana ireba umutima ikagutoranya mu gihe cyayo. Imana ihimbazwe cyane kandi Yesu atugirire neza. Hanyuma ngo birangize afata umwanzuro
baragenda babwira umwami ibyo babonye baravuga ati twagiye mu rugero rw'Abasiriya dusanga nta n'inyoni ko hacaruka umwami w'Abisirayeli aravuga ati buriya Abasiriya bamenye ko inzara yatwishe ubu batwihishe kugira ngo tuze kurya ibiryo byabo hanyuma nibarangiza batwice hanyuma ngo bamwe baragenda bajya gutata ngo baragenda bagera kuri Yorodani basanga nta n'inyoni ko hacaruka bagarukana ya nkuru nziza hanyuma akimara kubivuga wa wundi Elisa yari yahanuriye akamubwira ngo uzabirebesha amaso ariko ntabyo uzarya hanyuma arangije hanyuma ngo bakimara gutangaza iyo nkuru bose bahise bamwuririraho baragenda hanyuma arapfa sije wahera Imana iduhana umugisha mu izina rya Yesu shuti zanjye bene data hanyuma turimo dusoza nagira ngo nkubwire ngo ihangane ugundire uyu mwana Imana ishimwe cyane kandi Yesu atugire neza uyu mwana uzaguha agaciro uyu mwana uzaguhesha ibyiringiro by'ejo hazaza mu gihe ukimufite hanyuma nubwo amakuba yabaho uyu mwana azakurwanirira Imana ihimbazwe cyane kandi Yesu atugire neza najya nkwibutse ko mu kigeragezo nubona ikigeragezo kiguha inzira yo kujya gusenga kibwira ngo wakigeragezo we uririwe ariko ntabwo uraye cyangwa se uraraye ariko ntabwo wiriwe ariko nubona kigutanze mu nzira ijya mu masengesho menya ko ibyawe byarangiye Imana ihimbazwe cyane kandi Yesu atuganze utaramurya muhishe Yesu aduhana umugisha murakoze cyane ngirye ijambo ry'Imana narifuje ko tuganiraho nagira ngo wongere utore ibyiringiraho ari wari wabitaye nagira ngo wongere mbese wongere ugirira Imana icyizere yabanye nawe niyo kwizerwa yabanye nawe cyagihe niyo umunsi iracyahari Imana ishimwe dufite Imana igitanga akazi dufite Imana igitanga ubuzima Imana turengere tugeze mu gihe kigoye hariho indwara zitigeze zibaho kandi koko nicyo gihe ijambo ry'Imana niko rivuga rivuga ko mu iminsi y'imperuka hazabaho indwara z'ibyorezo hazabaho hazabaho ibyago hazabaho amakuba hazabaho intambara zigiye zitandukanye biragusaba kwihangana ukagundira uyu mwana nuzaguhesha kuzatabaruka amahoro kuko nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima tuzabamo Imana iduhana umugisha mu izina rya Yesu kandi Yesu atugirire neza hanyuma nagira ngo nashaka kuririmba aka karirimbo kandi hanyuma kugira ngo tubone gusenga Imana ihimbazwe cyane witinya Yakobo mugaragu wanjye inshuti nziza naturanije nuca mu mazi ntazagutembana nuca mu muriro ntabwo uzashya witinya Yakobo mugaragu wanjye inshuti nziza naturanije nuca mu mazi ntazagutembana nuca mu muriro ntabwo uzashya amasezerano ntahinduka iby'amasezerano inshuti zawe zakwibagirwa imiryango yawe yakwibagirwa ababyeyi bawe bakwibagirwa ariko jye sinzakwibagirwa inshuti zawe zakwibagirwa umuryango wawe wakwibagirwa ababyeyi bawe bakwibagirwa ariko jye sinzakwibagirwa amasezerano ntahinduka iby'Imana yavuze birasohora naho byatindu bitegereze kandi ugume mu masezerano amasezerano ntahinduka iby'Imana yavuze birasohora naho byatindu bitegereze kandi ugume mu masezerano nuko komera kandi ushikame ntucike intege ngo kuko umutima kuko Uwiteka Imana yawe iri kumwe nawe aho uzajya hose nuko komera kandi ushikame ntucike intege ngo kuko umutima kuko Uwiteka Imana yawe iri kumwe nawe aho uzajya hose amasezerano ntahinduka iby'Imana yavuze birasohora naho byatindu bitegereze kandi ugume mu masezerano amasezerano ntahinduka iby'Imana yavuze birasohora naho byatindu bitegereze kandi ugume mu masezerano Yesu aduhana umugisha
nagira ngo mbere yuko dusenga nagira ngo banze utekereze neza wibaze niba nta hantu wamuriye Imana iturengere cyane bene data kumva ijambo ry'Imana ntirigira ikintu rikora cyangwa se ngo rigira ikintu rihindura muri wowe ntacyo byaba bimaze byasa no kwirebera mu ndorerwamo mu kanyo kaburi yibagiwe nagira ngo utekereze mu byo wavuze mu byo wakoze mu byo watekereje mu mirimo yawe ya buri munsi hanyuma muri societe runaka ubamo banze utekereze wibaze uti baza umutima wawe ubwo uti mutima wanje ese uyu mwana ntantu naba naramuriye hanyuma mugataba ku mutima hagaragaza neza yuko iyo ukoze icyaha umwuka atangira kugenda zamuka uko ngize ikindi akagenda zamuka ariko haracyariho ibyiringiro yuko igiti cyatemwa Imana ishimwe cyane kandi Yesu atugire neza ariko imvura yagwa kikongera kigashibuka nagira ngo rero ikiri jambo ribariziye no kugira ngo wisuzume urebe umubano wawe ubanyemo n'Imana niba nta gitotsi kirimo nusanga haraho shitani yagiye yanduza ubwira umutima ubwira Imana ibwire ngo mana mbabarira weze ubugingo bwanjye kugira ngo ubwo impande izavuga nange nzabone gakondo igihugu abera bitegura kuzabamo Imana iduhane umugisha mu izina rya Yesu munyemerere dusenge hanyuma Mariko mbere ko dusenga nagira ngo mbahe nomero zanje za telefone ni 07 8 1 7 5 7 0 7 5 1 7 7 5 1 7 Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu nagira ngo dusenge kandi wiringira Imana nizakora imirimo izirukana Satani zategeka isi yose tuzanesha nidusaba koko Imana igitwumvira Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu reka dusenge Mwami Imana iri mu ijuru uri ibendera ryo kunesha igihugu cyazamuyemo ibendera umuntu wese arabimenya uri Imana none nejo nejo bundi ntiwera kwa mbere kwa kabiri ngo wirabure uhereye mu itangira ukageza mu byahishuwe nta muntu mwagenanye ngo umute ku nzira nta wakwambaje ngo yambare ibara nta muntu wagusenze ngo asebe Imana ihimbazwe kandi turagushimiye kuko wadukunze urukundo rwinshi kandi ruhebuje hanyuma rwo rwatumye utanga umwana wawe w'ikinege apfa ku bwacu kugira ngo tubone ubugingo turagushimiye rero uri Imana yacu ikomeye uratabara uratangaje uteye ubwoba nk'igitero cy'ingabo zigenda n'ibendera uri enegrosti for Emma uri Imana y'abagabo uri Imana y'ababyeyi uri Imana y'abasore n'abakobwa ntabwo urobanura ku butoni mu mahanga yose ukubagakora ibyo gukiranuka uramwemera dusengeye imitima y'abantu bumvise ijambo ryawe Mana kugira ngo Yesu aho umuntu wese yasanga uyu mwana yaramuriye yaramutakaje niyongera mutore haracyariho ibyiringiro Imana ihimbazwe ibyiringiro ntabwo biva ku nyama na maraso ntabwo biva ku bijumba n'ibishyimbo ni ibyiringiro bitangwa n'umwuka wera deni mango ya sasire drome reva vaya ki ema du uni ingi estance rebenia aidre twarakubonye mu makuba twarakubonye mu ntambara twarakubonye mu byago ntungire ku ntuduterane satana duhiga uko bwije nuko bukeye adashaka yuko twagubwa neza adashaka yuko twagira amahoro adashaka yuko twanesha ariko dusabye inkomezi z'Imana dusabye kunesha dusabye guhagara tudatsinzwe komeza abagabo komeza ababyeyi bongere batore ibyiringiro kuko nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima tuzabamo jambo rya ryarambwiye ngo impande izavuga torero rizamuke abera bazumva impanda Imana ihimbazwe ongeye usubizemo intege mu bugingo bw'aba bantu umuntu wese abona Imana n'umwana umwuka wera mu izina rya Yesu dusengeye abarwayi bagirire neza barwaye mu nda barwaye imitsi abarwaye umugongo abarwaye umutwe udakira Rebone ya Siregome abarwaye peritasiyo Jezini Mango Edrome abarwaye amaguru Reva Ano Onde Ege abarwaye mu matwi abarwaye amaso Dinipa Alangor ya Handrome mu izina rya Yesu Imana nitabare Imana nirengere mu izina rya Yesu turasenze mana twirukanye shitani twirukanye abadayimoni twirukanye abazimu mu izina rya Kristo Yesu yewe witeka humuriza imitima y'aba bantu kuko aracyariho ibyiringiro uzatumarama uzaduhanagura amarira uzatumara umubabaro uzadukanda kandi imvune twavunitse turi muri uyu murimo Reva ya Siremango Edoni Mandestasire Imana yubahwe
taraboni egere turasenze mwami mu izina rya Yesu dusenge bafite ubushomeri uri Imana itanga akazi dusengeye mwami abari mu bitaro kwa muganga abarwariye mu rugo ibende rya nirizamuke tanga ihumure ku bantu bawe kuko turi imbere y'amaso yawe bantu imitima irababaye bandi barananiwe rwose bari baza ngo surugendo ruzarangira ryari kuko inzira ibaye ndende bamwe barananiwe bicaye mu nzira abandi batambikije ibirenge kuguru kumwe kuri mu nzira ukundi kuri hanze y'inzira bari baza bati tubivemo cyangwa se tubigumemo ariko nanisabye Imana nyirijuru gira ngo yamaguru yavuye mu nzira mwami wongere yagarure mu nzira tumenye neza yuko hakiriho ibyiringiro Imana ishimwe ngaho tabara abantu bawe mu izina rya Yesu Imana idukomereza amaboko Imana iduhaza ibyiza Imana iduhaza uburame Imana itwicira umwaku Imana ikubita imbwa n'imbwebwe yirukana imikoshi n'imikasiro Imana irukana inyatsi na karande mu buzima bwacu mu izina rya Yesu ndatura ubuzima ndatura kubona Imana ndatura amahirwe ku buzima bw'abantu b'Imana ribe erosi egini mangore drahayize drome satani tekera utwawe ugende rekura abantu bakomeze bubaha Imana reka adinima yige edofobe rekura abantu bakomeze bayiringire kuko ubuzima bwacu bwa none n'ejo hazaza buri muri Kristo Yesu Imana ihimbazwe tabara abantu bananiwe abaguye umwuma mu izina rya Yesu abashonje bagaburira bambaye busuwambike ababuze uko bagenza mwami gira uko bagenzereza turasengera izi ndwara rebo one edostika yava anime ingidrere zaburi umuti zikaburirwa urukingo ene egidrere turasenga Imana nize ku buzima bw'aba bantu kugira ngo babone ikiganza cy'Imana dasobakira abantu babishoboye nabonye ndengera mu makuba nkuno ndengera mu byago ntambara zihagurutse ntiwantererana turacyagufitiye icyizere babantu bagirire neza rambura ikiganza cyawe gikiza batera inshinge zitaryana baha ibinini bidasharira duhamagaye marika ku buzima bw'aba bantu nakore operasiyo mu izina rya Yesu babantu abaganga babwiye bati mugende mutegereze ntabwo bizakunda riva ado egiri ebehonsti sando owa aini edra turasenze isengesho ribwira ubu burwayi ngo burwayi mera amatwi wumve birashoboka abaganga barananiwe ariko umwuka w'Imana ntarananirwa umwuka w'Imana aracyakora rebosti egidre Yesu aracyahindura amateka agahinduka Imana ishimwe turagushimiye kuko ubyumvise duhe kugundira uyu mwana nuzaduhesha ubuzima nuzaduhesha amagara mazima nuzaduhesha kurama no kuramba nuzaduhesha agaciro tutari kuzakagirira urakoze cyane kuko byumvise bikore kwiyubahisha buno n'amahoro biganze imitima yacu kubwa Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu niho tubyambarije urakoze Yesu amen.